Ni ngewe perezida w'abafana ba Rutsiro i Kigali. Inkuba Inkuba zesa. zesa. Nta kibazo. Urumva? Twebwe inkuba zesa turamanutse, mudusange i Rubavu. Ibyo bintu kuwa mbere Nyamara rero iramanuka imirinda nkuba ku Ibyo bintu mabisi. Nta kintu imirinda nkuba, dore Kitari insengero buyijyane mu kibuga. Umva, insengero zarayiguze, yarashize. Ibyo bintu babimfatire, kuwa mbere nzabigaruka. Oya. Akagari. Abareyo. Nzamugarura. Harya rya tsinda ry'abayobozi bakuru b'abareyo ni Imena. Biswe ngo iki? Imena za Rayon Sport. Imena za Rayon Sport. Ngewe Sikoviya nkaba perezida w'abafana b'inkuba zesa. Urumva, turamanutse. Harya wa wundi wa Rayon Sport ngo ni perezida w'abafana ba Rayon ku isi hose. Ngewe noneho ndi mu isanzure. Isanzure. Urumva, ngewe ndi perezida w'abafana ba Rutsiro mu isanzure. Sawa. Inkuba zesa turamanutse, tugiye aho, simbabeshye. Ariko bitwa neza. Nta kibazo. Inkuba zesa. Inkuba zesa, simbabeshye, umureyo agiye kubona ibyo ataboneye i Gasabo muri stade. Ariyo ya Gasabo. Kuwa mbere. Ntabwo- Kuwa mbere katari kera. Buriya barakubeshya. Inyamaswa yakanzwe n'umuhigi wa mbere akayicika, uwa kabiri aba yayiregeye koco. Hano naho tubatsinze namara nk'ukwezi mfata ijambo. Nta kiza. Urayigura niba Ahubwo wizeye. icyo ndimo mbaza abafana ba Rutsiro, muze kunshaka b'i Kigali, twambara imyenda, tumanuke kwa Mabisi Nyirangarama. muzayambare. Tumanuke ku buryo abareba batureba bagahwera bataragera.